Yesu ashimwe bene data, twongeye kubasuhuza abakunzi bacu, bakunzi b'ikiganiro Menya Ukuri, aho muri hose turabasuhuje, haba mu Rwanda, haba mu mahanga, dukomeje kubasuhuza. Nk'uko ijambo ry'Imana rero ribivuga muri Yohana 8:32, Bibiliya itubwira ngo nimumenye ukuri, ukuri kuzabatura. Rero muri iki kiganiro dukunze kuganira byinshi, tukungurana ubwenge cyane cyane mu ijambo ry'Imana, tukabona ihishurwa rishyashya. Uyu munsi rero nabateguriye insanganyamatsiko ivuga ku bwoko bw'amaraso Yesu Kristo, ubwoko bw'amaraso Yesu Kristo. Mu kiganiro gishize twabonye akamaro k'amaraso ya Yesu Kristo, ariko ubu ngubu noneho turareba ubwoko bw'amaraso Yesu Kristo. Rero ntabwo abantu bakunze kumenya ko amaraso Yesu Kristo afite ubwoko runaka. Turagenda rero tubireba, tureba uburyo amaraso Yesu Kristo atandukanye bigiye bishingiye cyangwa se umuntu ashingiye ku rugingo rwa Yesu Kristo ayo maraso yagiye akomokaho. Turareba rero ibyanditswe biteya nka bibiri cyangwa bitatu bivuga ku maraso ya Yesu Kristo, noneho uraza gusanga atandukanye. Turareba muri Luka 22:44, Bibiliya avuga ngo kuko yarababaye bikabije asenga cyane, nibyo yabye byari bimeze nk'ibitonyanga by'amaraso bitonyanga hasi. Nk'ahanga iki cyanditswe kiragaragaza ko hari amaraso Yesu Kristo yataka yameze nk'ibyuya, yaravanze n'ibyuya. Hane handi Yesu Kristo yarimo asenga cyane ari igetse mara. Ubwo rero ayo nayo turaza kuyarebaho neza mu buryo burambuye. Turebe ikindi cyanditswe Yohana 19:34, haravuga ngo ariko umwe muri bo amucumita icumu mu rubavu, uwo mwanya havamo amaraso n'amazi. Tugende kuri iki cyanditswe, urabona yuko hari n'amaraso yavuye mu rubavu rwa Yesu Kristo ngo avanze n'amazi, niko biri bigaragaza. Icyo gice cyangwa se urwo rugingo, urubavu rwa Yesu Kristo, na rwo rwatanze andi maraso runaka ashobora gukora ibintu runaka bitandukanye n'ibya n'ayandi avanze n'ibyuya igetsemani. Turareba ikindi cyanditswe nanone kugira ngo muri make mumenye yuko amaraso Yesu Kristo atarupfa kuyakoresha gutyo gusa muri rusange, oya, ushobora kuyakoresha mu byiciro, mu bwoko bwayo, bitewe n'icyo ushaka gusengera cyangwa bitewe n'icyo ushaka gukorana n'umwuka w'Imana. Turareba rero nanone Mariko 15:17, dusimbuke ku 19 tugere ku 20, havuga ngo bamwambika umwenda w'umuhengeri, baboha ikamba ry'amahwa bararimwambika, bamukubita urubingo mu mutwe, bamucira amacandwe, barapfukama baramuramya. Bamaze kumushinyagurira, bamwambura wa mwenda w'umuhengeri, bamwambika imyenda ye, baramusohokana bamujyana kumubamba. Iki cyanditswe rero kiragaragaza cyane cyane yuko Yesu yambaye ikamba ry'amahwa, ngo bafataga urubingo bakajya barukubita muri iryo kamba ry'amahwa, amahwa akagenda yinjira mu mutwe, imitsi gaturika, amaraso nayo akameneka. Ubwo n'ubundi bwoko bw'amaraso Yesu Kristo. Harimo ayandi magambo avuga yuko bamujyanye kumubamba. Nk'uko mubizi, batoboye ibiganza bye, batoboye ibirenge bye, aho niho hagiye havamo andi maraso. Hano ntibayivuga direct, ariko tuvuze ngo Yesu Kristo baramubambye, iyo misumari yo mu birenge hari amaraso yatumye, hari amaraso ameneka avuye mu birenge by'umwami w'abami. Ubwo rero urumva yuko amaraso Yesu Kristo agiye atandukanye. Turabireba neza mu kanya. Turareba ikindi cyanditswe Luka 22:39, nimurebe ibiganza byanjye n'ibirenge byanjye, mumenye ko ari jyewe ubwanjye, ndetse nimunkoreho murebe, kuko umuzimu atagira umubiri n'amagufa nk'ibyo mundebana. Ahangaha ni igihe yirekaga abigishwa bamaze kuzuka bagashaka kumushidikanyaho. Yesu rero yaberetse ibiganza bye ko byatobowe, abereka urubavu rwe, abereka ibirenge bye ko byatobowe. Aho hose n'ahantu hagiye hava amaraso Yesu Kristo, n'ibindi bice byinshi byagiye biva amaraso Yesu ari kubabazwa, mu gihe cye cyo kubabazwa, ibyo byose turagenda tureba mu buryo burambuye ubwoko bw'amaraso ya Yesu Kristo, bitewe n'urugingo rwa Yesu Kristo rwavuye ayo maraso. Reka rero duhere ku bwoko bwa mbere, na maraso Yesu Kristo yavuye mu biganza bye.
haramaraso Kristo yavuye mu biganza bye giye bamuteraga imisumari mu biganza Yesu Kristo abambwe ku musaraba haramaraso yagiye adudubiza ava mu biganza by'umwami wa mese yo maraso akoreshwa te ese ameze gute turareba rero ayo maraso yavuye mu biganza bya Yesu rero na maraso dushobora gukoresha twese ibiganza byacu twese namaboko yacu hari giye amaboko yacu n'ibiganza byacu bishobora gukora ibyaha runaka bishobora kwanduzwa n'ibyaha runaka bishobora kuba bifite ingeso runaka cyangwa twakoze icyaha runaka dukoresheje ibiganza nko kwiba n'ibindi ibyo rero icyo gihe ushobora gukoresha amaraso twese weze ibiganza byawe amaraso Kristo yo mu biganza bya Yesu rero kandi na maraso ahumanura ibiganza byacu n'amaboko yacu ni ukuvuga ngo bitewe n'intambara y'umwuka tubamo cyangwa se ibitero by'umwanzi satani n'ibitero by'abarozi n'ibindi hari igihe bashobora guhumanya ibiganza byawe babitongereye kutazagira icyo ufata n'ibindi byinshi bitandukanye icyo gihe niyo wahishira icyo kintu ko kiri ku biganza byawe ukoresha amaraso ya Yesu Kristo yavuye mu biganza bye ugahumanura ibiganza byawe amaraso ya Yesu Kristo kandi yo mu biganza bye uyishobora kuyakoresha nanone na maraso abohora ibiganza byacu akabohora n'amaboko yacu hari gihe rero amaboko yawe n'ibiganza bishobora kuba biboshywe n'iminyururu runaka n'imigozi runaka n'ingoyi runaka bitewe n'icyo satani yashatse gukorera amaboko yawe icyo gihe rero kugira ngo ubohore ibiganza byawe cyangwa se amaboko yawe nta kindi ukoresha amaraso ya Yesu yavuye mu biganza bye turareba kandi amaraso ya Kristo amenagura ayo ngayo yavuye mu biganza bye amenagura ibiganza bidusahura amenagura ibiganza bitunyaga hari gihe rero nk'abantu mu mwuka bamenya amakuru yuko hari ubu ufite ikiganza kigusahura ubutunzi kigusahura amahirwe kikunyaga cyo wari ufite icyo gihe ibyo biganza by'umwanzi satani ibyo biganza by'abadayimoni ibyo biganza by'imyuka mibi ubimenaguza amaraso ya Yesu Kristo yavuye mu biganza bye bikaba ukabohoka kaburundu rero turacyavuga ku maraso ya Yesu Kristo yavuye mu biganza bya maraso ya Yesu Kristo yavuye mu biganza bye kandi na maraso umuntu akoresha amenagura ibiganza bishobora kuba bitoba umugisha wawe hari igihe umuntu ajya kubona nk'amahirwe runaka yanaye singire rwose ukabona hari ikintu kije kivanze muri ayo mahirwe icyo gihe rero biba hari ibiganza bitobanga umugisha wawe cyangwa bitobanga amahirwe yawe icyo gihe icyo ukora ukoresha amaraso ya Kristo ukamenagura mwene ayo maboko akuvangira cyangwa se atobanga amahirwe yawe amaraso ya Kristo nanone mu biganza bya Yesu Kristo w'i Nazareti nanone akora iki akora amaraso amenagura amaboko ya satani n'ingabo ze amaboko adufatira hari igihe kubera abakorera satani bashobora gufatira ibitekerezo bya bashobora kugwatira ubuzima bwa bashobora kugwatira mariage yawe rero amaboko akugwatira guhindura ingwate uyamenaguza amaraso ya Yesu Kristo yavuye mu biganza ukabohoka turareba kandi ko amaraso ya Kristo yavuye mu biganza bye na amaraso amenagura amaboko atugirira nabi Zaburi 146 igenda igaragaza uburyo hari amaboko adusunikira kutugusha y'abagome y'abakorera satani ayo maboko amenagurwa uyabohorwaho n'amaraso ya Kristo amenagurwa n'amaraso ya Kristo yavuye mu biganza bye na amaraso kandi iyo ubona ufite inyatsi unyagwa wibwa ushobora kumenaguza umwuka w'inyatsi ukawumenaguza amaraso ya Kristo yavuye mu biganza bye amaraso ya Kristo kandi yavuye mu biganza bye na amaraso asukura kandi abohora ibigega byacu kuko amaboko ajyanye no gukora no kubika no guhunika cyangwa gusavinga iyo ubona ufite indyanye n'inyatsi mu bigega byawe ntacyo bika icyo gihe iyo ndyanye n'inyatsi iyo myuka uyimenaguza amaraso ya Kristo yavuye mu biganza bye na amaraso kandi ayo maraso ya Kristo yavuye mu biganza bye na amaraso adukuraho ubukene n'ubutindi amenagura iyo mivumo y'ubukene n'ubutindi ibigenda ifata amaboko yacu no gukora kwayo ayo maraso ya Kristo kandi afungura imiyoboro itugezaho ubutunzi n'ubukire nimba wabonaga hari imiyoboro ikugezaho amafaranga imiyoboro ikugezaho ubutunzi imiyoboro ikugezaho akazi se ukabona irifunze ukoresha amaraso ya Kristo yavuye mu biganza bye ukamenagura izo mbaraga zigufungira imiyoboro ikugezaho ubutunzi n'ubukire ikindi na amaraso aguhesha gukora n'abantu bafite ubushomeri bafite banyagwa batagira akazi bakora bagahomba ibyo byose ukoresha amaraso Kristo yavuye mu biganza bye ukamenagura imyuka yari yarafatiriye ubuzima bwawe twavugaga rero amaraso Yesu Kristo yo mu biganza bye
Nikaro turebe ubundi buryo bwa kabiri cyangwa ubundi bwoko bwa kabiri bw'amaraso ya Yesu Kristo. Turebe amaraso ya Kristo yavuye mu birenge bye. Ese amaraso ya Kristo yavuye mu birenge bye yo amaze iki? Sakora kimwe nayo mu biganza bye? Oya. Amaraso ya Kristo rero yavuye mu birenge bye yeze ibirenge byacu, akeza intambwe zacu, akabohora amaguru yacu, agakubita hasi iminyururu y'ikuzimu, iboha intambwe zacu ngo zitambuka ngo zigere mu mugisha. Hari gihe abagome cyangwa se abakora satani baboha intambwe za ukajya uhora wizengurukaho iyo situation rero uyimenaguza amaraso ya Kristo yo mu birenge bye. Amaraso ya Kristo rero yo mu birenge bye yeze intambwe zacu. Nushaka kweza intambwe zawe cyangwa se ibirenge byawe cyangwa se amaguru yawe uzakoresha amaraso ya Kristo yo mu birenge bye. Amaraso rero Yesu Kristo yo mu birenge bye nanone urakoresha usenga mu ntambara y'umwuka amenagura ibihanda bihagaze mu mugisha wawe. Amenagura ibihanda bihagaze mu masezerano yawe bituma utinjira. Muribuka Imana yajyaga ibwira Abisirayeli ngo hari igihugu mbajyana mu gihugu cy'amasezerano, ngo ariko ngo hari amoko atuye muri icyo gihugu. Rero byasabaga rero ko abo Abisirayeli bakorana n'Imana bagatsemba ubwo bwoko bagafata bakazungura ubwo bwoko muri icyo gihugu. Rero natwe hari igihe Imana idusezeranye ibintu ariko hakaba hari ibihanda birahira bakavuga ngo ntabwo azahinjira. Tuvuge niba ari nko gushaka, tuvuge niba ari nk'akazi, tuvuge niba ari nk'ubutunzi n'ibindi byinshi, tuvuge niba ari nk'umuhamagaro w'Imana, ugasanga hari ibihanda byahagaze aho hantu ugomba guherwa umugisha. Icyo gihe rero ubimenaguza amaraso ya Kristo yavuye mu birenge bye, haba kuri uwo musozi w'umugisha, haba ku musozi uherwa umugisha, haba ku musozi w'amasezerano, haba aho ushobora guhagarara ukabona umugisha cyangwa se ukagubwa neza. Ayo maraso ya Kristo amenagura ibyo bihanda byose byaba bihagaze aho hantu. Rero ikindi amaraso ya Kristo yavuye mu birenge bye ni amaraso asibura inzira z'umugisha aho ushobora kunyura. Ni amaraso kandi aduhesha promosiyo ashobora gutuma waguka mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ayo maraso ya Yesu Kristo yavuye mu birenge bye ni amaraso amenagura imyugariro cyangwa se imyugariro. Sinzi ko abantu benshi bapfa kuyimenya, ariko ni nk'ibintu reka tuvuge bariyeri. Ni nk'amaraso amenagura bariyeri ziri mu marembo atugezaho ibyiza cyangwa se amarembo dushobora kwinjiramo tukabona umugisha. Amaraso ya Yesu Kristo kandi yo mu birenge by'umwami w'abami ni amaraso adukuraho uruzerero no kwangara. Nubona ubuzima bwawe boshwe n'uruzerero uva mu kintu kimwe ntukirangize ugatangira ikintu ntukirangize ukajarajara mu bintu bitandukanye, muri kurejarajara muri za relationship, ukundana n'abantu bipfa wongera ukundana n'abandi gutyo gutyo n'ibindi bintu byinshi. Icyo gihe bikugaragaza uruzerero. Icyo gihe nushaka kubohoka ku uruzerero uzakoresha amaraso ya Kristo yo mu birenge bye umenagure izo mbaraga z'uruzerero zabaga zikuriho, kandi ako kanya uzabohoka. Ikindi ni amaraso ya Kristo adushyiraho ubutware, yeze ibirenge byacu akabihumanura akabiha ubutware aho ukandagiye hose satani agahunga. Rero nimba ushaka kugira ubutware ku birenge byawe kugira ngo rya jambo ryesora ku buzima bwawe rivuga ngo aho uzakandagiye hose uzaba uhahawe, bisaba ngo amaraso ya Yesu Kristo yo mu birenge bye uyakoreshe weze ibirenge byawe, ubibohora, ubyaturaho ubutware, ubutware budasanzwe. Kandi ni amaraso agushyiraho gukandagira mu mugisha, ni amaraso agushyiraho stabilite, guhagarara mu kintu ukakirambamo. Rero unushaka nubona uriho uwo mwuka mubi wa instabilite uzawumenaguza amaraso ya Kristo yo mu birenge bye. Ayandi maraso rero nanone twavuga ubwoko bw'amaraso ya Yesu Kristo, ni amaraso ya Yesu Kristo yavuye mu mibyimba ye. N'ubushize nayavuzeho amaraso yavuye mu mibyimba ye bamukubita inkoni zomorana n'umubiri, ibyo bisebe byose aho bagiye bakomeretsa Yesu Kristo hagiye havamo amaraso. Amaraso yo mu mibyimba ye rero niko biri yita, na maraso akiza indwara zacu zose. Niba ufite indwara runaka ugashaka kwibohokaho, ukoresha amaraso ya Kristo yo mu mibyimba umenagure rero indwara zawe zose. Amaraso rero yo mu mibyimba na amaraso yo mu mibyimba ya Yesu ni amaraso adukuraho ubumuga. Ahantu bakunze kugira ubumuga bahorana wenda barweza asima, barwa ama bronchite, nyine ibirwara biguteza ubumuga kandi bidakira, wenda bya karande wavukanye byo mu nkomoko yawe, ibyo bimenaguza amaraso ya Yesu Kristo yo mu mibyimba ye. Amaraso rero ya Yesu Kristo yo mu mibyimba ye ni amaraso kandi adukuraho umuvumo wo gukenyuka, ni amaraso kandi adukuraho umwuka w'urupfu. Nimba ukunda kubona ukunda gukora
accident aho ibyago bikugwirira buri kanya cyangwa buri gihe ugomba kumenagura umwuka w'urupfu kamenagura umwuka wo gukenyuka uzawumenaguza amaraso ya Kristo yo mu mibyimba ye ko na amaraso atanga ubuzima ikindi kandi amaraso ya Yesu Kristo yo mu mibyimba ye nimaze kubikomoza wa gatoya na amaraso atanga ubuzima nimbona hari icyawe kidafite ubuzima nimba hari ibyo ubona biri gupfa amaproje ya wapfa ubuzima bwawe bupfa n'ikindi kintu cyacyo cyose ubona washaka gukora ukabona kira failing kirapfa icyo gi ukibohoresha amaraso Kristo yo mu mibyimba ye kuko na amaraso atanga ubuzima turacyareba rero amoko y'amaraso ya Yesu Kristo mwene data ntaga amaraso ya Yesu Kristo ari ukuyakoresha muri rusange ahubwo ugenda yakoresha mu byiciro umenya bitewe n'icyo ushaka kuyakoresha mu ntambara y'umwuka cyangwa mu gusenga kwawe nkuko nabibasobanuriye turareba rero nanone ubwoko bw'amaraso ya Yesu Kristo bwa kane na amaraso ya Yesu Kristo yavuye mu rubavu rwe avanze n'amazi amaraso ya Yesu Kristo yavuye mu rubavu rwe ese yakora iki Amaraso Kristo yavuye mu rubavu rwe akuraho ibyaha byacu byose. Amaraso Kristo yavuye mu rubavu rwe adukuraho imyanda y'umubiri, adukuraho imyanda ya roho cyangwa se y'ubugingo, adukuraho n'imyanda y'umwuka. Aho hose rero kubera ko umuntu agenda aca ibintu bitandukanye, agenda yandura physically, umubiri ukandura, umwuka ukandura n'ubugingo bwe bukandura. Icyagukuraho iyo myanda rero na amaraso Kristo avanze n'amazi yavuye mu rubavu rwe. Ikindi amaraso Kristo yavuye mu rubavu rw'umwami wacu avanze n'amazi, na amaraso adusibanganya yo gukiranirwa kwacu ibyaha byacu ibicumuro byacu aratweza aratwuhagira adukuraho ikitwa umwanda icyo ari cyo cyose hari ibyo bibiliya yita imirimo ipfuye ya kamere iyo mirimo ipfuye ya kamere ikurwaho n'amaraso ya Kristo avanze n'amazi byo mu rubavu rwe ikindi hari ibyo bibiliya yita imyanda imyanda mu ngeso imyanda mu magambo imyanda mu bitekerezo imyanda mu myitwarire yawe ibyo byose imyanda ijyanye no guhumana kwatuma Imana itakwemera byose bimenagurwa n'amaraso ya Yesu Kristo yavuye mu rubavu rwe avanze n'amazi rero mwene data ujye umenya gukoresha amaraso ya Yesu Kristo biciye mu kumenya moko cyangwa se ubwoko bw'amaraso ya Kristo ugomba gukoresha cyangwa se ugomba gukorana nayo ikindi ubwoko bwa gatanu reka turebe ubundi ubwoko bwa gatanu bw'amaraso ya Yesu Kristo nanone ubwoko bwa gatanu bw'amaraso ya Yesu Kristo cyangwa se ibyo nateguye biravuga ngo amaraso ya Yesu yavuye igetsemani avanze n'ibyuya tugeze rero ku maraso avanze n'ibyuya ese yo amariki ese umuntu ayakoresha ate ese mu gusenga kwawe wayakoresha hehe amaraso rero ya Yesu avanze n'ibyuya yavuye mu mitsi ye iri guturikira igetsemani yo na amaraso atubohoraho umwuka w'urupfu na maraso rero atubohora umwuka w'urupfu hari abantu bagenda n'umwuka w'urupfu bakunze kurwaragurika indwara zidasanzwe zibaganisha ku gupfa amaksida ibitero by'abarozi bishaka kubica n'ibindi byinshi ibyo rero ubimenaguza amaraso ya Yesu Kristo yavuye avanze n'ibyuya yavuye mu mitsi ye igetsemani ikindi amaraso ya Kristo avanze n'ibyuya bye na maraso adasanzwe aduhesha ubutsinzi victory and success na maraso aduhesha ubutsinzi kunesha kandi na maraso aduhesha success success ni nko kwaguka gukora ikintu kigacamo nimba rero uterwa n'iminyuka ituma ukora iki ibintu ntibicemo ugomba gukoresha rero cyangwa kwibohora ubohora ubuzima bwawe ukoresheje amaraso ya Yesu Kristo w'i Nazareti avanze n'ibyo ukamenagurizo mbaraga zikumunyaga success ikindi amaraso ya Kristo avanze n'ibyuya adukuraho cyangwa se amenagura imitwe y'ibihanda biduhagurukira mu moko yabyo yose nimuhagurukirwa n'abarozi wabatera ukabamenagura imitwe ukoresheje amaraso ya Yesu Kristo avanze n'ibyo byigetsima nimba uterwa n'abakorera shitani mu rugero runaka cyangwa se bakoresha iminyuka runaka urabatera ukabamenaguza amaraso ya Kristo yavuye mu avanze n'ibyuya byigetsima ukamenagura imitwe yabo ikindi ushobora gutera abo bagome ukamenagura icyo bagutekerezaho ukasandaza igicaniro cyabo ukoresheje amaraso ya Kristo yavanze n'ibyuya yaviriye igetsemani na amaraso rero
ya Yesu Kristo ku ruhande rumwe amenagura imitwe y'ibihanda ni imyuka wenda itagaragara ari nubwo ishobora kugaragara kandi namarasa menagura abakorera shitani mu moko yabo yose harimo abo bibira yitwa abanzi bacu yita abanzi bacu hari abo bibira yita abagome harabo bibira yita inkozi z'ibibi harabo bibira yita abarozi harabo bibira yita abacomekanye na kuzimu harabo bibira yita ibigoryi bagushinja ibinyoma harabo bibira yita yita abagizi banabi harabo mu moko yabo yose izo kategori z'abakorera shitani nimba ubona hari ubwoko bwabo cyangwa hari itsinda ryabo ryagwagurukiye aya maraso Kristo avanze n'ibyuya azagufasha kumenagura imitwe yabo azagufasha gutatanya network yabo kayimenagura azagufasha gusenya antene zabo azagufasha kurimbura ibicaniro byabo azagufasha no kumenagura umutongero wari wo wose umutongero wari wose uzaba uri ku buzima bwawe rero uzakoresha iki uzakoresha aya maraso ya Yesu Kristo avanze n'ibyuya ibyuya by'igetsemane yaviriye igetsemane Ikindi rero tukavuga kuri aya maraso na maraso atangaje cyane na maraso nabivuze ahagurukira abarozi amenagura imitwe y'abarozi baguhagurukiye na maraso kandi asandaza ibicaniro byabo akamenagura ibigirwamana byabo hari n'abarozi babakoresha inyamaswa abo n'abarozi bakomeye banywa amaraso bashaka kunywa amaraso yawe bavuga barahirinda ko ati uriya tutamwishe ntituzaruhuka rero ayo maraso Kristo yavuye mu byuya bye amenagura cyane izi mbaraga z'abarozi n'abakorera shitani ikindi ni amaraso Yesu Kristo adukuraho ibitero bikomeye by'umwanzi adukuraho ibitero bikomeye by'umwanzi satani mu buryo bwose butandukanye rero nubona ufite ibitero bikomeye hari abantu baba bafite ibibazo bikurikirana bitabaha amahoro ibigeragezo bikurikirana bitabaha amahoro bigukamuramo kwizera bimenagura ibyiringiro byawe rero nushaka kubohoka kuri izo mbaraga ugomba gukoresha amaraso Yesu Kristo yavuye mu avanze n'ibyuya bye by'igetsemane rero turacyavuga rero ku maraso Yesu Kristo sobanukirwa ubwoko bw'amaraso Kristo naho wayakoresha turareba kandi ubundi bwoko bw'amaraso ya Yesu Kristo navuga na maraso Yesu Kristo yavanze n'amarira ye Yesu Kristo yarababaye cyane yikoreye umusaraba agwa buri kanya bigaragara yuko nta hantu batanga detail muri Bible ariko mu mateka mu by'amateka bigaragara ko yababaye cyane akiza wakanarira cyane rero ayo marira yajyaga ayivanga n'amaraso arimo arava arimo arashoka mu maso he hose rero tukaba twavuze yuko ari ubwoko bw'amaraso Kristo avanze n'amarira ye aya rero yo wayakoresha he ni amaraso atubohoraho ibyago nubona hari ibyago ku buzima bwawe hari ibyago mu muhamagaro we hari ibyago mu rugo rwawe hari ibyago mu bavandimwe ugashaka kubicyaha no kubirimbura ngo bigende burundu icyo gihe uzakoresha amaraso Yesu Kristo avanze n'amarira ye ikindi amaraso Yesu Kristo adukuraho amakuba kandi akadukuraho n'umuborogo rero aya maraso Yesu Kristo unimbo uri mu makuba adashira kugosa imbere n'inyuma imyuka ibiri inyuma iri inyuma y'ayo makuba uyimenaguza aya maraso Yesu Kristo avanze n'amarira nimba ubona hari ibintu biri gutera intimba agahinda umuborogo amarira ibyo byose rero ubimenaguza amaraso ya Yesu Kristo avanze n'amarira ye ikindi na maraso adukuraho umuvumo w'agahinda hari abantu uzasanga wagira ngo baremewe ibyago wagira ngo baremewe kubabazwa ntabwo baremewe kubabazwa ahubwo satani yabigirijeho nkana rero nimba uri muri ubwo bwoko bw'abantu ukaba udukurikiye cyangwa ukaba hari abuzi bafite ibyo bibazo wabagira inama yo gukoresha amaraso Kristo avanze n'amarira bakamenagura icyo cyuka kibakurikirana bakamenagura izo mbaraga zibakurikirana bakamenagura iyo mivumo ibariho bakabohoka bakaba bazima rero
Mwene data nimba ushaka rero kubohoka kuri uyu muvumo w'umubabaro n'agahinda urakoresha amaraso Kristo avanze n'amarira ye. Ikindi amaraso Kristo atubohoraho umuvumo w'urushyi abantu bagakora cyane bakaruhira ubusa, abantu bagakora cyane cyo barimo amaze kugeraho bakacyamburwa, abantu ibyo bitandukanye n'inyatsi ni ukuvuga ngo ni ukuruhira ubusa, n'undi muvumo wo kuruhira ubusa. Ikindi hari n'abantu babaho batotezwa, ubuzima bwo batoteza, sosiyete batoteza, mbese ukabaho mu gutotezwa cyane bitera umutima wawe kwiheba bikawutera n'agahinda gakomeye. Icyo gihe nimba ushaka kubohoka kuri iyo situation ugomba gusenga ukoresheje amaraso Yesu Kristo avanze n'amarira ye, ukamenagura izo mbaraga ziba zarakwambaye zikagutwikira ugatotezwa aho ugiye hose. Rero mwene data, rero urumva yuko amaraso Kristo agiye atandukanye, kandi nuyakoresha neza uzabohoka pe, uzabohoka bitangaje. Ubundi bwoko bwa karindwi ari nabwo bwoko bwa nyuma bw'amaraso Kristo. Na amaraso Kristo yavuye mu mutwe we igihe yari yambaye ikamba ry'amahoro. Nabi basomeye ngitangira ikiganiro ko bamwambitse ikamba ry'amahwa. Iyo bavuze ikamba ry'amahwa, hari igihe ugira ngo wenda ni amahwa y'uduti, ni amahwa aboshye mu nsinga mu byuma, baraye mwambitse ngo bakajya bafata inkoni z'urubingo bakamukubita ikamba ry'amahwa mu mutwe, bakamukubita mu mutwe ikamba ry'amahwa rikapenetra, rikinjira mu mitsi, amaraso akaba ari menshi. Bibiliya igenda igaragaza uburyo Yesaya niwe wabyeretswe cyane avuga kuri Yesu muri Yesaya ibice 53, avuga ngo yari adafite ishusho, yageze aho aha isura yirasibangana, ntibamenye isura ye, ntibamenye umubiri, yabaye ibisebe gusa. Urumva rero ni ukuvuga ngo Yesu yarababajwe cyane bikabije, ariko mu kubabara kwe niho twe twagize inyungu, niho twabonye agakiza, niho twaboneye kubohoka no kugirirwa neza. Rero twavugaga rero kuri aya maraso y'ikamba ry'amahwa yagiye ava mu mutwe we kubera ikamba ry'amahwa. Turareba se yo akora iki ayo maraso ya Yesu Kristo yo mu ikamba ry'amahwa. Ni amaraso rero adasanzwe, ni amaraso ahumanura ibitekerezo byacu. Hari abantu bagira ibitekerezo bipfuye buri gihe, hari abantu bagira akajagari mu bitekerezo byabo, hari abantu bagira ibitekerezo bibatortira, hari abantu bagira amajwi menshi mu bitekerezo byabo. Iyo mbaraga niyo myuka wayibohokaho ukoresheje amaraso ya Kristo yavuye mu ikamba ry'amahwa, yavuye mu mutwe wa Yesu kubera ikamba yari yambaye ry'amahwa. Rero wayakoresha ukamenagura ibyo bitero by'umwanzi, ugahumanura ibitekerezo byawe. Ni amaraso kandi, aya maraso Kristo yo mu ikamba ry'amahwa ni amaraso adukuraho umuvumo w'uburetwa. Amenagura uburetwa bwose bwari buturiho. Ayo maraso Yesu Kristo kandi yavuye mu ikamba ry'amahwa ni amaraso adukuraho umuvumo w'ubucakara. Hari abantu babaho badashaka kubona akazi keza, bakabona akazi kabashyira mu bucakara kandi bagahembwa amafaranga bita intica ntikize. Rero nimba ufite uwo muvumo ukabona nta mugisha ujya ubona, uriho ubucakara kandi ukavunika cyane, uriho uburetwa, uzamenaguza uwo mwuka ukuyobora cyangwa se uwo mwuka ugendana nawe, uzawumenaguza amaraso Yesu Kristo yavuye mu ikamba ry'amahwa. Turacyavugaho rero gatoya, amaraso Yesu Kristo ni amaraso adukuraho ingata y'uburushyi. Impamvu navuze ingata y'uburushyi ni ibyo, ni ibintu abarozi bashaka kukwikoreza. Hari igihe abarozi bakwikoreza bakuboheraho ingata bakayigutongera, bakavuga ngo uyu nguyu ngo ajye ahora yikoreye imiruho n'imitwaro y'abantu bose, we ntazagira icyo yimarira. Ugasanga rero hari mwene abo bantu tuzabona muri za sosiyete zacu cyangwa se nawe udukurikiye niko umeze, ugasanga n'amafaranga ukoreye uhora ukemura ibibazo by'abandi kandi we ntacyo wimarira. Icyo gihe hari igihe bari ubugwaneza, ariko biba ari neza y'Imana ikuriho iyo ubasha kubimanajinga. Ariko buri gihe ubonye amafaranga wakoreye ukaba hari ikibazo kigutwara amafaranga cy'abandi, icyo gihe ufite ingata y'uburushyi ku mutwe wawe. Rero ikizakubohoraho iyo mbaraga ituma uhora wikorera ibibazo by'abandi bitarangira, bikakubuza amahoro, bikakubuza kugira icyo wigezaho, ikizatuma rero ubibohokaho ni amaraso Yesu Kristo yavuye mu ikamba ry'amahwa. Uzamenaguza iyo ngata y'uburushyi ku mutwe wawe, uyibohoreho kandi uzabohoka. Icyo kiva ku barozi, abarozi nibo babikora abantu abera b'Imana.
ikindi aya maraso su Kristo rero na maraso adutwikuraho ikitwikizo cy'ubwirabure abantu benshi bakunze kubyita mu mvugo ivugitse icyangiro ayo maraso rero adukuraho icyangiro adukuraho igitwikizo cy'ubwirabure wayakoresha nimba ubona wangwa n'abantu cyane wakoresha maraso ukamenagura icyangiro ku buzima bwawe na maraso kandi aducagagora ingoyi zituboshye abantu bakunze kubohwa n'ingoyi mu ijosi ugasanga icyo bashatse gukora si cyo bakora ibyo rero bikurwaho n'amaraso Yesu Kristo yavuye mu ikamba ry'amaraso kandi n'amaraso amenagura gucangonkirwa kose gufata ibitekerezo byacu n'amaraso kandi amenagura umwuka w'ibisazi nimba giterwa n'umwuka w'ibisazi no gucangonkirwa no kumva umutwe utameze neza ibyo byose byamenagurwa n'amaraso ya Yesu yavuye mu ikamba ry'amahwa ikindi na maraso adukuraho igisuzuguro harano baba despised aho bageze hose abantu bakabasuzugura bakabarejecta bakabajugunya yagiye byakurwaho na maraso Yesu Kristo iyo mu ikamba ry'amahwa na maraso Yesu Kristo kandi aduhesha icyubahiro aduhesha ikuzo mu bantu aduhesha kwemerwa adushyiraho favor rero mu moko ya maraso Yesu Kristo twasoreza hangaha na maraso ni uburyo burindwi rero bwa maraso Yesu Kristo uzajya ubukoresha usenga wibohoraho ibigutera cyangwa se wihumanura nk'uko nagiye mbikwigisha ikindi rero kugira ngo isengesho ryawe ribe ryuzuye ushobora no kuyakoresha mu mwuzuro wayo aya yose uko ari arindwi avanze ushobora kuyagotomera ugasenga uvuga ati ndagotomera umwuzuro w'amaraso Yesu Kristo ugahumanura ingingo z'umubiri wawe ushobora kuyakoresha ukayahindura nk'inyanja nk'umwuzure utembana ibibazo cyangwa se utembana ibitero by'abagome ubona byaguhagurukiye umwuzuro w'amaraso Yesu Kristo guhinduka nk'inyanja imira abagome imira ibiguhagurukiye imira abadayimoni imira ibyago n'ibibazo byari bikuriho iyo nyanja rero y'amaraso Yesu Kristo irabimira bunguri muri buka yuko ingabo za farao n'amagare n'amafashi n'iki byamezwe n'inyanja itukura twebwe nta nyanja itukura twegeranye nayo ariko dufite iyindi twahera ubuntu amaraso Yesu Kristo ushobora kwihindura inyanja ikamira ibyago n'amakuba byose n'ingabo zaguhagurukiraga rero Imana iguha umugisha reka dusoreza ahangaha ndizera ko gusenga kwawe guhindutse cyane n'ukoresha aya maraso ya Yesu Kristo mu bwoko bwayo turabashimiye rero mwebwe mwakomeje kuri iki kiganiro cyacu reka mbere yuko dusoza mbasabire umugisha mwami Yesu turagushima kuri Imana nziza tugushimiye buri muntu wese wadukurikiye kuri iki kiganiro tuguha icyubahiro kubwe turamusabira kugira ngo amaraso yakomeze kumubaho kandi amubohoreho imbaraga mbi z'umwanzi satani amuhindura umutsinzi no kurushaho turagushimiye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen